Mpahiraga rimwe nk'ugiye gucuruza kandi ari umucuruzi. Iwabo narabubakiye, ndabakiza, ariko umugore yifatira. Ntadosa nk'ibiro 2 by'umuceri, tugende. Ntabwo turi Ubwo yagiye hehe? Kwa Kagabo. Izo za 500 Mbese. zitwara. Impamvu nayaduhereza. Uzi ikintu gihari se? Njye nawe gusa, ariko ntuzongere gutinda. None iyo umpobeye gutya, ukamfata neza gutya, Nizere ko ibyo twavuganye biracamo. Mba numva, kamubwira, mba numva ibyanjye byose. Ngaho ngera wishimire. Ayega we, oh. None iyo usetse rero uba umeze nka shokora neza. Shokora asi wazabwiye kariya gakecuru kawe kagutera igipesi cyangwa Siko kagiciye se? Umva she, umva nkubwire, uvuye umva nkubwire, Kagabo, ngwino hano, ngwino hano, egera hano. Nakubwiye wiki? Oya. Nakubwiye kwisha. Mugize ntese. Ariko se mugize wiki? Nyine nakubwiye ngo ntukaze kubura ku mugore. Oya, oya. Urumva? Nakubwiye ngo Ya. Yaka. Wiriwe. Wiriwe. Se bijyo iyo mugiye mugafata amafaranga 35 muduhereza. Wayagabanya abantu babiri wowe bigakunda? Ngafata Amafaranga 350, ubwo ngo abantu babiri bayagabane, wowe umwe ayagabana bigakunda? Tugenda gate. Ubwo twikorera urukapu. Eh? Wese n'ubizi. Iki? Kabisa ubwo mugikuye ko cabaga hano. Yabaga hano se, no mu gutanga akazi hari ubwo tubyibye? Ndibahaye akazi. Mwebwe. Yego, na mugore wawe. Mugikuye yahu. Andi wakitaye ngo tugende kwa Kagabo. Bande? Wowe. Wowe n'umugore wawe. N'umugore wawe, hari abandi se batanga akazi hano? Umugore? Kwa nyine bijijisha. Reka kwijijisha wana, ntabwo turi bubishyuze no kukigarura. Dureza amafaranga tugikomezanye. Eh, ntacyo ndapfa kuduha 600. Turi 600 turi babiri. Twese turi wase. Nyine ndi kubabaza, mugikuye he, mugihawe nande? Nyirabazungu, ntukiduhaye umugore wawe mu nzira ngo tukikore tukijyane kwa Kagabo. Yarariye. 350. Akibahereye. Hano mu gasantere. Ngo mukijane he? Kwa Kwa Kagabo. Kagabo. Atubwiye na nabi. Ngo 350. Kwa Kagabo si ngo mukijane yo kubera iki? Si Asigaye ari he? Ari. Uyu niwe yakomeje ajya. We yakomeje yongera turanze. Yarakibahaye mukijane kwa Kagabo mfasha. We ubwo akome. We yakomeje. Mubikira. Warababwiye ngo mubifate mubi. Tujyane kwa Kagabo. Kwa Kagabo. Mbese Kumona wigize intuza mu muryango. Subo nkubise hasi wavuga. Imporari none se kugiye? Amasaha urabona ageze. None se gahunda? Gahunda nyabaki? Ntabwo ubona ko ushyize wese amazi? Nayo nagombaga kwiyuhagira se? Nayo kugira ngo ntebe kandi ntabe. Ubu koko wajya upanga ibyo kurya namaze kurangiza akazi. None se ubuzi, none se nkategereza igihe uzira nta mafaranga uba wararanye? Nararanye se amafaranga? Mba nararanye amafaranga ngaho uko ubizi, ntararangiza akazi k'abana. None se ngiye kugira ngo Nimba utangiye kurya none akazi ntabwo karatangira, ntabwo karagira gute? Ubu se ari nkawe amafaranga wawe wayamaze? Muri wenyine se? Ndi njyenyine se? Ubwo aravamo imboga, kereka ni ngura dodo akaba arizo nto gusa. Ako se wamugore, reka nkubaze. Ubu uragira none se uragira ngo mbigenze gute? Amafaranga nyibaga? Ariko si ubu koko, reka nkubaze. Ndi njyenyine, ntabwo uri buze ngo ubaze ibiryo. None aha ngaha ku manywa ndaza nimugoroba. Aha ngaha usorome dodo urebe uburyo wakwiranja. 500 si amafaranga. Ngaho genda umpahiremo yanzanye ubizane. Hanyuma se akazi k'abandi njya kugakora None se kuki njyewe umpa amafaranga ntashobora no kugenda ngo nguremo nibura n'inusu n'irobo ry'ubugari? Umugore urushye nk'ahazamuka n'izina ry'Imana. Cyangwa wabonye zino note zitukura ugira ngo zose ni izanjye? None se ziri mu mufuka wanjye? Ziri mu mufuka wanjye, fata noneho. Ariko kagakubera icyunaniza. Ariko se ndakunaniza gute? 500 ntabwo yikubye kabiri. Ubu koko reka nkwereke rero, reba no mafaranga. Aya ngaya ni ay'ibikoresho by'abandi, dore uko uyabona uku nguku ni ay'ibikoresho. Natwe tugende erega n'akazi n'amasaha. Uzuzaho 600 tubitware. N'abagabo kamabwira. Tubitware. Niba mwubatse simbizi, ariko amaherezo namwe muzubaka. Duhereze gatubwire. Tekereza kugira umugore Ariya ni make rwose. nta kintu yakuburanye, Ni make umugurira rwose. imyenda, ukamugurira inkweto. Yewe, dore iyi nzu mubona, ugeze muri sitoke wakumirwa. Mpahiraga rimwe nk'ugiye gucuruza kandi ari umucuruzi. Iwabo narabubakiye ndabakiza, ariko umugore yifatira. Ntaduheza nk'ibiro bibiri by'umuceri tugende. Ntabwo turi Ubwo yagiye hehe? Kwa Kagabo. Uzuzaho 500 Mbase. tubitware. Impamvu nayaduhereza. Uzi ikintu gihari se? Yarababwe ngo arabahangahe? 600. Okay. Fata 10 ryawe. Fata 10 ryawe. Ni umukire. Ni wowe. Ati ariko bigiye byo baramubuze. Uzamuma agasuru. Yego. Bigiye byo baramubuze muri quartier. Muri quartier baramubuze. Muze, ni mama wagukoreye. Twagiye. Mwemuretse. Yanyuze mu yihe nzira? Gutya kandi tugiye kuhakwereka. Yaciye hirya se mu kibaya. Niho yatambutse, niho yagiye. Reka mbasaba aga service rero. Nta kibazo. Mumfashe njye nabyo ndabibahembe. Ni mama y'Imana. Tujye guca mu kinyobwa. Dukiri ku bwonko mu manga. Turisoka mu bitsitsi. Tuzamukira muri Nyabarongo. Tutari twuhuruka muri Ruhurura. Tuzamukire mu Migina. Turahinguka mu Bihumyo tujye kugera muri Nyiragisenyi. Turavundukira mu Ruseke. Tutari twagera mu Marebe. Iki mwebwe murabimva. Turahabaye. Umva njyewe njye twagiye. Ibyo kubigera tugezayo. Hari ikintu nshaka gukora. Oya nta kibazo. Oya nta kibazo, ngwino. Umva, Zana tugutwaze. Gashuye. Ariko musata amafaranga. Zanu umukozi wabonye igitekerezo nazanye cyo kuzana ibintu hano. Ntabwo tugenda kuri 350. Ntabwo twagendera mu buryo. Mwabantu ukuntu ntagize ntacyo ntakoze. Nariye ndima. Ariko umuntu yavuga ati Usiko nsigaye ndarana na kurota. Ko nta mugabo mwiza ku isi nkawe. Nanjye rega mba niyubashye nkambara neza. Saba n'uburi kiriya gisaza cyawe ubundi. Noneho nyine ndagukunda cyane kuko unshimisha nyine. Reka nkubwire, ejo bundi mva kugurisha iriya hene, uzi ko amafaranga buriya naje numva arya. Sinjye wabonye Ushira umaze no gutukura. Wanyitayeho. Njye rega ndagutanga keya. Ubundi jyewe keya nayo utonze mu mashereka ya mama wanjye. Noneho ndi kukubona numva nukuri ntako nakwisiga wese. Ngaho niba ari byo shyira hano akantu. Aha se reka nkwereke, uzi ko nanaguheka ku nda. Nyine ubwo ngubwo nyine ahita ambwira. None se bundi buriya iriya hene se gahora, ariko umva Ubwira wakibwa wakigeregerawo. Uyu mugore wawe. Umugore wawe usanga he n'umugore wawe, dore bagukoresha, Uyu n'abajura hano hepfo barari. dore baguteye bari kurirwa bakwiba. Umva Dani, njya nkubwire. Sinakwiye umugore wanjye. Umva, umva nkubwire. Uvuye nkubwire akagabo. Ngwino hano, ngwino hano, egera hano. None si ibyo bikoresho Aha ngaha ndaguramo ipine, ntibaguhemba. ndaguramo ipine rya bose. Aha ngaha harimo imisumari, aha ngaha harimo isima n'intuza na beto. Urumva aya ngaya harimo ntuza ko godoro ngomba gusuka, uragira ngo mbigenze gute? Ngewe rero hari wabonye umugore w'ingege ngaho ngaho yagende ubihawe ubizane. Ariko ngaho basi reka nkubwire. Ubu aya mafaranga bari buvemo iki? Amafaranga yavamo umuceri, amafaranga avemo imboga, amafaranga avemo umunyu, avemo inyanya. Ati ubwo nyine njyewe ubwo nta nayareba ndi busome, ntawese nabigenza gute? Kuko aha ngaha ibikoresho byose birabaze. Urumva, Aya birabaze. ngaya si icyatanu. Icyatanu nyine yafata. Mbese si umuceri ugura irobo cyangwa ugura intuza? Nugura irobo y'umuceri si irobo y'umuceri ntabwo guhaza. Dodo zarimejeje zirahari. Ubu koko reka nawe wari wose kiriya gisafuriya cyose ubundi uratekamo irobo y'umuceri. Cyangwa ubundi wajya ukagura umufungo w'ibijumba. Nereka bike ukambwira ngo ndaguhima. Ariko Ubu si ibijumba by'iki gihe biyobewe ko bihenda kurenza wenda ibijumba n'akawunga. tubyihorere. Ubu si ibijumba naza ya buri munsi nteka ibijumba ko mbiteka urabirya, ntabwo ubyanga ngo naguhimaga. Ukagenda ugura injanga z'100, ngiye kukwigira umushinga. Genda ugura injanga z'100, ubunyobwa bw'100, dodo zo urazisoroma, urumva? Hanyuma Inyanya wese na ngombwa, burya ubunyobwa iyo harimo injanga n'iki ubugari buragenda. Nurangiza ugura irobo y'ubugari. Ahubwo se simbona uri busagure? Ndetse nkubwire neza, simbona se uri busagure? Irobo y'intuza nangahe? Umunyu urahari, amakara arahari, amazi arahari. Ubwo urumva nurya guca utaburiye neza kandi ugasagura. Ariko wowe urarya? Njyewe reka ndaza nimugoroba, kuko aka kazi bambwiye ngo ejo nimba ntaragasoza menye ko bazanteza ingaro. Reka nkubwire, kugira ngo nkwereke ko byose bishoboka. Ngiye guhaha ibyo mana, ibyo ndateka, n'iyo nda yanjye uyu munsi ndayifunga, uraza ubisanga uko nabitetse. Ikize kandi none ko mbona Reba ku isaha yawe. Eh? Reba ku isaha yawe. Ikibazo se ni isaha cyangwa ikibazo ni iki? Reba ku isaha yawe. Wambwiye turabura sangahe? Tubona ko twumvikanye saa 7 mu kadomo. Bibaye sangahe? Saa 8 na mirongo ingahe? Ese saa 8 agasaha kamwe kaba karenze n'intuza n'utu tunota ni ibintu. Ndeba, urananze, ariko ndeba ukuntu nsa. Umbwire uburyo ki umpagarika ahantu isaha nkurindirira. Ariko urabizi ndagukunda, nkugereranya na mayonnaise, urabizi. Urumva? Ariko none shamana yanjye. Nimba nahuye na embouteillage, icyo ni ikintu cyaca igikuba, kuko ntabwo uri mu gacucu. Mbuki? Embouteillage. Nakwiye wiki. Oya. Nakwiye kwisha. Mugize ntese. Oya, nakwiye Ariko se mugize Nakwiye wiki. Nyine nakwiye ngo nukaze kubura ku mugore. Oya. Ndena kumbaza. Urumva? Nakwiye ko nakwiye ngo n'ubutaka. Mutabare! Ku mugore. Nyine nakuje. Umva. Sheri. Uzongera. Sheri. Uzongera. Sheri, murekare. Oya, ntabwo nzakwica. Nzakwica. Wahagurutse ukirukanka. Sheri, ariko hafi. Oya, nzakireka. Urumva? Narakabujije sheri. Njye nakuwiye. Nawe uranse. Oh, uyu waje inyuma koko n'iyo yigegera nakubwiye twatende. Njyewe sinakuzana n'umuntu ufite uruhara. Wanyujije abajura bari banterekwa akajwiga, none uraje ukubita umwana w'umunyarwanda. Katurebe. Y'amafaranga. Baratwaye. Baratwaye. Kandi ni yambwiye atwaye. Iyo ni abajura. Sheri, yewe nkubwiye, iriya sa ujya iwanyu, singushaka. Ahe, wese umugabo. Eh, Wa mbwa we. eh. Sha, badimbwa sha. Uriyo. Urazambona. Sheri niwe mugabo. Bakarashimisha. Isange, sange iriya mbwa sha. Ndamusanga. Tu, do. Kivume. Kivume. Zivume sha. Amusanga. Eh, isange sha, isange n'ubundi sha. Imbwa n'imbwa sha ziramenya sha. Tu. Eh, nuko mwabaye sha. Eh, uzagenda uko n'ubundi barabimbwiye kuva na mbere njya kukuzaga sha. Gakubitwa n'inkwara bere ya nyoko. Wakicwa n'uburoro. Reka nkubwire abantu ya mugiga. Dore niwe mugabo. Barakumbwiye sha. Hitwa n'inkuba, gakubitwa n'inkuba. Mabere ya nyoko. N'ubundi wariyo. Ahora ahora wakivuga bitu. Eh, nanjye nakubwira sha. Ninjye mukuru sha. Umu mu bantu bahura na embouteillage nawe urimo. None se kubera icyo umva ko ntabamo? Kuriya miguru yawe ugendesha gutya yahuye na embouteillage he? Yaba waruzi yuko umugore wanjye ari nka rukururana yigenga. Noneho ntabyangiye uzanyemo iby'umugore. Eh, nako kari agakecuru. Eh, kari agakecuru kawe. Ujye ukigumanira, ariko ujye uza tuvuge ibyanjye nawe gusa. Ariko ntuzongeye gutinda. None iyo umpobeye gutya ukamfata neza gutya Nizere ko ibyo twavuganye biracamo. Mba numva kamubwira, mba numva ibyanjye byose. Ngaho ngera wishimire. Ayega we, kubona none iyo usetse rero uba umeze nka shokora neza. Shokora asi hazabwiye kari agakecuru kawe kagutera igipesi cyangwa Siko kagiciye se? Yanjye nawe se mfa nawe rero gusa. Ariko nizere ko bitari noneho. Ariko njyewe uyu munsi ubundi ni ryari ntabaye tayari? Njyewe mba ndi tayari. Ubu tuvugana. Oya, ho muri byo nabikemuye. Ego, niyo mpamvu ubundi nkwemera, ariko. Mbabara umusaba akantu kamwe katagira ka kabiri. Ahantu hose tuzajya tuba twicaye cyangwa aho duhuriye, ukazana uriya mukecuru wawe rwose mu biganiro tujya, uzi ko n'urukundo mba ngufite rugenda rumanuka, rumanuka, rumanuka. Babaraho kugira ngo ruzamanuke, ruzatumbagire nk'akajugujugu Rero igihe turi kumujya y'intambara. Ukibagirwa ubundi kazamuke. Ngagira rero gira fast. Inda yawe kumbona ari hatonya hanipa gute? Wari wabyumva neza se? Naho ubundi ntugire ikibazo, gahunda mba nayo. Ese kandi none iki si cyo? Iyi ni ipesi, sinakubwiye ko ndi enjenyeri se? Nta enjenyeri ujya ugenda nta pesi, ni ipesi gusa se ahubwo. Cyewe ibikoresho byose. Mana nyagasani, ego Kigali Rwamagana, ibi se byo ni ibiki? Njye ndi enjenyeri international Zanzibar. Ndakwemera ubundi wowe. Ntacyo wari wambwiye. Nshaka kujya muri salon nyine. Muri salon ntibakogoshera 400, barakugarura angahe? Kunyogosha? Uyu aruzuye, urabona njye uyu musatsi wanjye najya kuwogoshesha? Magana n'umusatsi wogoshesheje noneho, ayiwe! Reba nk'ibintu uba utumye nkora. Neza neza wagira ngo ni uw'aba Ntuzongere gutuma nkora ikosa. Ngira bwangu. Ubwo nyine ntacyo. Ngomba gusuka ngashyira agapa zana. Iyo yaracitse. Zana iyo nshyashya nkuguranire rero. Ese urangwa urakoze? Ase zana, urarya iwanjye uyu munsi. Ntuze iyo yacitse se nayo kuyibika. Singiye kuguhahira ukarya ukanaryama. Ibyo nicyo shaka cya mbere, niyo Nkagutera nabura. n'igipesi. N'igipesi. Ujya umenya ubwenge, ariko ubu uratangiye, ugiye kuzana bya biti byawe nahoze nkubuze. Si ukugenda. Nimba ntabyo rero, tugende tubanze tunywe akantu, ubundi Wahaye. Naho ubundi se buriya icyiza cy'uriya mu boss rero, njyewe nicyo namukundiye, aravuga ati ibintu nimubikore vuba vuba, ibindi Uriya afite amafaranga. Anyensi, anyensi. Anye n'agatebe hano, izana agatebe. Nzanye abashyitsi. Zima kuri si mudugu. N'iyi ngiyi irahagije. Mwicare hano cyangwa mwicare hano. Se mugateye nabi ya? Yicaye hano. Akameza Burya zuba reka sita kwicara ngatereke ku aho ngaho. zuba n'izuba niriweho. Shaka muzana amazi, zana amazi. Ahubwo hano hajya gahunda. Hariya haruguru se ni amahoro? Ngo ni amahoro, ndabona cyakoze imeze neza, imeze neza. Uriya mukenya afite amafaranga. Kubaka cyangwa uri gukora ibuye? Yewe, ndi gukorana na Kagame. Muri gukorana? Ye, Kagame turi gukorana. None se? Wazanye ya telefone se? Kuzaniye chérie. Ah, sireba. Oh my goodness! Ntumbwire, wow. Umva, ugomba kujya wifotora nawe ukohereza kuri nuza byose. Usika ari sipaka. Samushinge. Gusa ugiye gushyiramo isura yawe? None se ntabwo? Oya, nzagufotora nyuma. None se? Uzajya uza rero None mu se rugo. amafaranga wari wambwiye? Amafaranga nari ko uriya mugabo aba yanguriye iriya nka yanjye, yanze kuyigura, sibyo? Kandi wambwiye ko uri buyazane uyu munsi. Ndamutegereje mu ma 11:00. Ahubwo wowe ukabyara we, ntongere kuza nunaza hano, sibyo? Ujye uza ku buryo uriya mukecuru kitazanabimenya hano ko ujya uhaza, sibyo? Ariko Nunahaza mu b'inshuti usange nk'umuntu uhaza Uzongeraho umwana. ayandi. Urashaka angahe? Uzongeraho ayandi 200,000, abe 500,000. 500? Ndetse ko wari wambwiye 500,000 twonyine. Amafaranga ndayafite, inka ndazifite, amadamu ndayafite, ufite ikibazo ki? Si wumva se, noneho nzajya Noneho ndashaka ko tuzajyana, sibyo? Cyangwa se kiriya gikecuru cyanjye kigiye kuzajya iwabo, kigiye kuzaryoherezayo, uyu munsi uzaza kurera, urumva? Noneho numubona Amafaranga yanjye. Heza amafaranga yanjye. Amafaranga nari ndimo mbwira umwana kugira ngo aze kutuzanira. Heza amafaranga yanjye, dore nawe mvugana nawe. Heza amafaranga yanjye. Wayabuze se? Yanyese yuko atavugara wagira ngo yatetse inyama mbisi. Ubwo rero akaba aratunguranye. Aratunguranye pe. Ako ni ukazi bose aramwemera burya. Reka mudugudu, reka nkubwire. N'ubundi amafaranga ushaka urumva nawe kujya kurara ibyo kurya. Oya nayo nayo. Aho kugira ngo rero ukire wabanza ukaza. Reka burya turi umuryango. None ukaza ukaba ibyo bintu by'umuryango wa mugani ikirenze kuri icyo ndi n'umuyobozi. Kuva na kera. Urabizi se ko ndi umuyobozi? Kuva na kera. Ujya ukashyiraho nyabo. Ko twasangiraga. Gira vuba, gira vuba. Dore twatinze mu nzira. Wa mu boss buriya aramutse agarutse agasanga tudahari. Byaba ari intuzi. Byaba ari ikibazo. Hanyuma zana ibiryo, gira vuba. Ngira isiniya nini ku buryo amenaho noneho tukagira. Gahita bihuriramo. Zana ibyo biryo vuba turye. Ibintu nabirukaga kera gusangira gutya n'abantu b'abagabo. Noneho rero sa. Kera cyane. Cyangwa murashaka amakanya mupira zana amakanya. Turihuta, turihuta. Reka kandi yadukarabije. Twakarabye. Turihuta. Yamaze kudukarabya urumva ko Erega buriya umwanya yatari wapfuye ubusa. Kanyari n'ukuntu itamaza umugabo. Kitiri ugasanga byinshi byamenetse. Cyane. Bana nanjye nicyo nyaga ariko iyo ari nk'agace cyane uragafata ukakumva rwose. Osanye wagize vuba koko ko dufite amasaha make. Akazi yuko abantu batirata. Iriya ntabwo yirata. Baza no kuri shasi. Ikigori kiraza rwose nabona babirwana nanjye. N'ikigage ukavuga ati mufate. Wa mudamu wajya kuzana umusore uko atekereza. Uriya mudamu rero ngo hari abantu bamwe bamwambuye. Wabambwe nkabambura nkayamwishyura. Bari abantu nyine bamwambuye bamaze kumwambura noneho ahageze n'umukene akamubwira nabi aramubwira ati se ubundi ajya kubahereza ubundi abahereza bavuganye. Uzahemba kuwa gatandatu se? Abayede se uzabahemba? Niko bimeze rero niyo mpamvu ujya wabonye imyeta bamwambuye. N'abafundi n'abafundi n'umufundi waba aramwambuye nahita muhamburiza kuri bazabwira ngo umuntu abuze nyine akajya harandica ngakiza bamwambura 4000 kandi ni harimo n'igishoro. Ako sanye ubu koko wazanye ibiryo tukarya tukigenda. Abangutse dore turi kumuka tutaranarya. Zana ibiryo. Uri muzima? Ingurube iri hano ni iyi. Ibyo ntashye ko ari byo uragira ngo uzane ibiki bindi. Ubu se ujya kugenda na wavuganye. Ikibabaje hari umudamu wazanye ibiryo ku ishatsi akagabo ati tujye kurya mu rugo. Turabyana. Mudogo urebe ukuntu abagore ari isereri mu bwonko bw'umuntu. Abagore ari isereri mu bwonko bw'umuntu. Ubu nawe ukubita nawe ukubandura. Ese ubundi koko. Ariko mudogo. Genda. Njya he? Oya reka yagiye kutuzanira umva. None numubona umubwiye ko tuzanye muhemba 12,000. Bamubwire mani ibintu byose sheri ibintu byose avuga nabyumvise. Meza amafaranga yanyumvise. Cyangwa njye amaturi yose naguhaye yanyishyura. Ariko si uyu mukecuru atozwa mw'irimbi. Uyu mukecuru umeze gutya niwe ujya kwandavura sheri. Mana uyu sheri wawe. Genda. Ahubwo se uri uwahe? Bantemewe. Ni uwahehe? Wavugaga umukecuru nkayoberwa uwawe uziko nari ari mama wawe. Uravuga ngo ndine. Uyu nguyu wavugaga. Uziko tujya. Urana ngana nawe ngewe. Ngewe urana ukabona ngana nawe. Tujya tugiye kugura dodo dore ukuntu ameze. Reba ari. Reba ari uriya mwate ujyana y'imbozi gusa. Uriya mwate ujyana. Umubwira wasatuye. Icyuye. Ahubwo uri kutunukira bro. Anukira inzira wabuzire. Oh my godness. Dore taxi wagira. Wagira ngo ni inteme y'ibitoki byaboze kera. Cyangwa umeze nk'ingorofani yasaziye mu ntuza. Tugende bajya kunyera amafaranga. Ariko Chérie, ni wowe? Oya. N'iki gisaza cyambaye gutya? Ngo uvuze ngo iki? Wororewe hesha iki gisaza? Dekura, dekura, mureko chérie, ngwino, ngwino, ariko mureko. Ubona uretse kubwira wa gisaza, hehe? Iyo ubona uyu muntu ukuntu yambaye kuva hasi kugera hejuru, wowe ubwawe ntabwo ushobora kubimugurira. Hanyuma ufite ubushobozi bwo kumwambika? Icyo nakubwira rero, wowe ntabwo nsangira inyanya n'inyoni. Uvuze ngo iki? Ndakwiyamye, sibyo? Mexan, ndagira ngo nkubwire ko ntajya nsangira inyanya n'inyoni, sibyo? Ndagiye nzishakira abandi. Ariko ubundi uri rekana n'iriya mayibobo. None se nye urayizana ngo tuyigutonorere, tuyihekenye, bigende bite? Ariko se mudugudu, nkundire nanjye mbasobanurire kuko Sawa, urakoze, urakoze, urakoze cyakora. Wayeri kundusha uburakari, ariko mudugu, mwamaye umwanya nanjye nkavuga. Byagenze ute se? Uvumvura, uvumvura icyaha, ubwo va aha ngaha uca mu nzu. Nabura byose. Uyu mugabo mu gitondo Urabona agiye uramunteje kugenda. isuku yasakuza. Urumva? Bishokoro, bishokoro, urimo urarya imyumbati, urabizi ko ari n'iyabo ahubwo. Akoze ibyo ko Ubizi neza mwaretse ko imyumbati ari nkababwira iyabo. njyewe Si ugutangira imyumbati. amateka iturutse mu nzu kwande, urabona iturutse mu murima Hanyuma w'iwawe. Njyewe iyi myumbati kuki ariko mutareka ngo mvuge? Ngaho tubwire anye. Njyewe uyu mugabo mu gitondo yagiye mu kazi, ndamubwira nti: "Se kugiye nta pochette?" Urumva, arangije ampa amafaranga 500 ngo njyewe mpahe. Ndamubwira- 500 niyo naguhaye? Ariko se waretse nkabivuga? Niyo naguhaye njyewe. Nawe reka Ariko reka mbivuge. tubwire. Nawe wisobanure. Noneho ampaye amafaranga 500, ndamubwira nti: "Se amafaranga 500 yahaye ko n'imboga ari imboga, ko ntazizana ngo nzitogoze?" Arangije arambwira ati: "Se," kandi yari afite inote nyinshi za 500, arambwira ati: "Se ukanuye amaso mu mafaranga ya bosi n'ayawe?" Ndavuga ni nanjye ntacyo nayamaza, ngaho genda uhahe uyanzanire. Amafaranga ya boss abikira boss. Arongera ama amafaranga 1000, nacyo ndacyanga. Arangije ashyiraho icyatanu, aravuga ati: "Genda." Ndavuga: "Se ndaguramo iki?" Ngo uguremo dodo, ngo uguremo indagara, ngo uguremo ngo Imyumbati uguremo. wayiguze mu buhe buryo rero? Noneho ngenda mvuga Ariko si ikintu tugiye dodo zitagira inyanya, zitagira amavuta, zitagira iki, ndazitogosa nshyire mu bunyobwa gusa, birishwe iki, kandi muzi ikintu cyose kigiye ko cyahenze? Mpita ngenda ngura imyumbati. Iyi myumbati ureba nyiguze amafaranga 500 atarengaho n'ikindi gihe. Umwe 500, undi 500. None se ibintu byose ko byahenze, bafunze gutya? Ndagerageza ndababwira: "Se mbaho 1000?" Baracyanga. Bagenzi, nimumbabarire mundebere uwo mugabo wo kugira ngo atinyuke azane bagenzi be, azi ko atigeze asiga ipoto. Ubu se wagira ngo mbe natetse? Se kagabo, amafaranga ya boss, amafaranga ya boss uri ufite boss. Bahakanira ko utari ufite inote za 5, 5, ukavuga ngo ugiye kuguramo imisumari, ngo ugiye kuguramo sima, ngo ugiye Njye nta n'ikimbabaje Reka kuba nkubwire, niba musake turebe ko adafite ayo mafaranga cyangwa yayanywereye. Basakane, uko mubizi ntabwo nakerewe ku kazi hejuru n'umugore. Nyine nega n'ubundi boss wahageze yakurakarariye wahakerewe. None se gato Ariko uba ikibazo- wagira ngo ansebye anere Oya. uvuga ko ndi umugore udashobotse. Gato, niba yaguhaye amafaranga Mwabibonye? uvuga ngo urayahahira Hahandi mu umuntu avuga ngo agiye cy'umuryango. kurwana, ngo agiye gukubita umugore, mugashikwa rugo mugiye gufunga. Nk'uyu mugore urabona ari uwawe wa Munsi y'umugore ari kuzirika. Ari kuzirika. Kagabo, reka nkubwire rero. Arimo kubeshya ngo Njye nta kimbabaje, ikimbabaje si nyuma umugore wawe. Akasubira ngo ni 500. Wampaye 500. Ino myumbati uko mubizi yarenze amafaranga 500. Wayihahaye gacoko, mvugisha ukuri. Bo. Nawe wayirura ubwo Bo. ngo Oya, njye mu tuvugishe. bushize igihe twayiguraga, ahubwo mwanayibonye, banayibonye imyumbati ubu yarabuze. Irahetse se kuri urwo rwego? Eh, imyumbati. Iri urayishakaho iki ubundi, chérie? Reka nkubwire, uneje chéri wanjye rero. Ngo uteje chéri wawe ko atakuguriye telefone nk'iyi ngiyi? Ugashyiraho ibindi 500 Ngore, yujuje ngore. miliyoni, n'ubundi niko wari wambwiye ejo. None se ikibazo ni amafaranga? Okay, tugiye nimba nta Chérie, kibazo. ariko Reka nyine mbe nyibitse twigendere, hari ikibazo? Nta kibazo ni ukuri. Mugore, bite se? Amakuru ese ko ndeba wabaye iki? Isi yanjye ikaradiyo. Si yakikaragiye se gute kandi? Kambwira, ikibazo ni iki? Nyine igihe nari mfite umugabo wanjye twabanaga tumara imyaka myinshi. Ni ukuri namukundaga nawe akankunda. Ariko natangajwe no kuba umugabo wanjye yarashimbuje umwana w'umukobwa. Yagiye rero kubera ko nyasigira madamu agakora ibyo akora, ntabwo njye mba mbizi ibiciro ku masoko y'imyumbati. Nta mudamu wawe ntabwo ari ingona, ntabwo ari igisambo nk'uyu. None se njye harayo nariyemo, harayo nariyemo koko. Wambwira yuko wagaburira umuntu noneho bizanye ari bibi. Ikimbabaje gusa ni ibiryo oya mureke rega n'ubu none byagenda none ubundi Kagabo. Njye ikimbabaje gusa ni ikintu cyo gusiga ibiryo ngo njya kujya gusubire mu kazi, amasaha y'abandi aragiye. Uretse gatoya. Ngaho. Kaga. Ngaho andura tumaze kurya. Kagabo. Icyatanu. Kagabo banza wumve. Aho ubu ngubu aho ubukungu bugeze, byibuze urugo rumwe rwa nyuma rurya 3000 ku munsi, urwo ni urwa nyuma. Ariko rwameya cyangwa gitifu. Kaga reka ntunywa pirimusi. Tandukanya kunywa no kurya. Uretse tandukanya kunywa no kurya. Ariko biragenda. Uretse iyo pirimusi izamutse imyumbati iguma hahandi. Azi ko atahashye ubu yabajyanaga he koko nibura. Ariko nanjye byari binangaje. Urakoze ariko turahura muri ingaruka we. Utagira ngo bicira ahanga turasubiramo. Utagira ngo ntabwo ndi butahe. Rega n'ubundi byo kwa Kagabo nuka amata ku kimasa. Yewe ngo naje ngakaraba. Ariko na mva. Ubundi se washobora byahise. Umva Kaga. Fata ibikoresho tugenda. Kadusubire katugenda. Katugenda njye mu kazi ariko ni impamo y'Imana. Ntabwo icyatanu gihawe. Icyatanu kiwawe rwose. Umva nemba urwanya uri umuyobozi urya 3000. Uragira ngo noneho uneze umugore n'intatanu ifashe. Kaga byibuze dutanga 5000 ku munsi. Wihangane nta kundi. Nyamara tujye mu kazi. Umva. Tujye mu kazi. Nimba ndi bukubete. Nimba ndi bugufu. Nyamara mumenye ko n'inshingano yaravuze ngo nazara. Ntacyo gutwara rero amagambo. Kagabo ujya mu kazi. Byari binangaje kuza kujya kwa Kagabo rwose. Nuko by'umuriro wa mugabo. Ibaze ibyo ngibyo rero njyewe noneho nkubwiye ibyanjye maze guhura nabyo inshuro izo ebyiri. Ese ubundi wowe uri umusore ubu se jewe reka nkugire inama nabaho nayibona nyine, reka nkubwire, reka nkugire inama, waretse tukabivamo ibintu by'inkundo tukiberaho tudahura nk'ibibazo nk'ibi. Ntabwo byashoboka ko jewe reka njye mbana n'umugabo nzi uburyohe bwayo. Ayi nka data. Ahubwo wowe wanyemerera kwikundanira se. Numva bitakunda. Aha none se ubwo twazasubira mu bibazo twaho. Ufite amaso meza. Nibyo se? Uravugisha ukuri? Seka neza cyane. Merci beaucoup. Kaho se tanga nk'umuntu mukuru. Ariko njye ntabwo ibintu byose ko njye bifite amafaranga. Uravugisha ukuri? Nahita njye nazakugurira ari indege. Uzi ko ari byo nabuze. Ngaho se mbwira neza di. N'ufite kimeze? Mfasha. Ujye ushaka umufite kime agakora gahunda nka mupasa nyine ibintu by'ibipolisi. Apo nimejugujugu nzayigutera. Bengo haye make yase. Nta kibazo rwose wabumbyaye. Ubundi ibindi nanjye ni jigijigi nzabishobora. Yewe se umwereka ko mfite gahunda. Nanjye nta kibazo. Wow. Mbere yo kuyaguhereza rero ndashaka kubaza. Moteri uzajya uyiroviza neza fresh. Ibyo gusa nzayirinda kumeneka nishyiramo amavuta buri munsi.